ngwa menye sawa gani Nina ndara yakuje ida yaraji gusuraba nu ya tezi modoka je ta niyo yamivuganye Kukaniwa yigendeye Radio zivuga dishi Radio zibikabanu Dore isaha ya matangazo Niyo ya uyu mutima Inganzo nk'iyi nziza iryoshye ivuka ite ivuka gute Inganzo nziza nk'iyi kugira ngo uvuke ivuka mu muntu kuko ni impano ariko yakabaye impano burya ngo nakabura imvano yego aho turajyana kuvuga ngo nakabura imvano rero buri mfite ahantu nabikomoye cyangwa se inganzo nk'iyi yakomotse yego akora mu gisekuru baracuranga binanga yeguri cyende cyangwa se n'igikoresho cy'agakondo kubwiye byagiye byicuma gitari ziravuka kwa kuvuka kwazo rero nagize mwana nyinda yibona nkiri muto ngerageze kuyigana kuyikora yego mbona ndabishoboye kuri umwana w'umunyabukorikori ariko tutarajya kure inganzo nk'iyi ndirimbo kantengwa kuko uburyohe ifite buragenda bukarenga mu ntekerezo ukagenda ukibika handi butazibagirana bimvikana ko kandi umuntu wese yizi umugira kundi bayimutima rwose igakunda ubwonko rwose aha rwose uburyo atashobora no kuyibagira mu misokoro nkuko bivuga rwose burabe na ntangiye gusasira amateka yayo kwa kwiga mvuge ndasa kwa kwiga yananga ariyo nkayimenya harimo n'ibihe byo kuba wenda habayeho kuba nta wundi muntu nabibonaga wafaho yego gatuma nyikoresha mu kaboko kanjye kabe nandi uyikiri gitanya nyuma bari nawe ucurangira imoso atoko tukajyanishe yego noneho gitari burya niyo ifasha umuntu kugenda inganzi muri mivugura niba ari igihangano kikurimo kikavubura yego ubutumwa rubona ko kabutanga reka ntengo njyana ya inganzi ubwo ni rwose kuko irakorogoshora niko inganzi uvuka nuko imana barayiguhaye ariko ukagenda nyine uyisanisha n'ibyo ubona muri sosiyete ya inganzi burya inganzi ni ikintu kitagira formule ariko kigira formule ariko uri muri sosiyete ukagenda kigaragaza gisobanuka ugisanisha n'ibyo ubona hanze muri sosiyete yego aho ushaka kuvuga iki ushaka kuvuga ko kantengo ari indirimbo ifite amateka afatika kantengwa hari umuntu w'inshuti yanjye yego ubwo hari umukobwa waje kumusura aje kumuhagarika ako makuru yari yampaye yari inshuti yanjye kubera ko yazi ko ari njyewe ubasha gucuranga cyangwa se no kuririmba no kubigerageza kandi akabona saa undi mu murongo mwiza yambwiye ati njyewe hari umuntu wansuye w'inshuti yanjye aransura araza mu rugo ndamwakira ndamuzimanira yego noneho ducukije ikiganiro aho kumuherekeza undi mushyitsi yazimbitsana na zindi kuruka kimwe yazwi mu muco nyarwanda
ya kazindukurutse yaragiye baramuherekeza aragenda kwa kundi ubikite bye bye ageze imbere ahora nuruva gusenya yego nagisita na urumva byakurikiye birumvikana na yaje kumutaho wa mugabo kahitari kahitani umwana w'umurango ni wa mateka kuri ndi wa mugabo yego kuri mpamvu yanshyize ku ruhande yambwa ati mfite amateka yanjye n'uyandira imbere nawe yari umuhanzi yego ariko ashatse kugira ngo birungwe n'undi muntu we ni inshuti kandi kuko yumvaga hari ashobora kuba urimaga turi ku mutima kuko nawe yari yashoboraga kuba yabyikorera yego noneho amakuru yaje kumutaho yuko Kalengwa yaje guhura na agisida ndetse ntiyabasha kugorokoka abimbwiye nanjye numva nk'umuntu w'umuhanzi ufite inganzo kandi uri mwo mugendera mwo mujyo mbasha kuyandika ndayitunganya neza ndiryo mbo irasohoka byiza cyane ngo yafise ari n'urwego rwo kandi ngo ahise ifata amaraso y'abantu ni amateka kuri umuntu wese kandi umuntu wese yiyumvamo kandi ngo umuntu wese kandi ngo abyoherwa na kandi ngo ngiye kuba tunanye indiri musimbi yego ariko hagataho uburyo abantu bayikunda hari n'ababa bamaze kumenya ko Triuza. Irgoze. Hari abantu baba bakurikiye bakabaze ko urugo ruri mugenda. Bagatangira bakaturya kara bakati bati ni mugerayo nyamuka. Ubanze indirimbo. Yego. Abantu dituye simbi n'abantu benshi SMS banyuriye ndi mu rugo ndi mu nzira nza. Yego. Ni wenze hari. Niba bazi sobanu n'atari mutugeza hagati n'hagati ubwo uyoboye ikiganiro mushakambi. Turaza kuzigendera umwanya. Sawa. Ubwo abantu bitwa basimbi byo mwihariko. Ni
Abantu turi kumwe muri groupe y'abakunda igitaramo, urumva ni abataramyi bibanze cyane bose. Reka mbashimire cyane ko bagiye batandukanye. Harimo Christine, harimo Anita Mwikoreze, harimo Jiva Mitwa, harimo Yohani Paul, hakabamo Sengabo Judas, hakabamo Tony, hakabamo uwitwa Mugabo, hakabamo ndetse n'umukobwa witwa Uwase Sabine, ndetse na Amoni na Kagorora. Yego, bose bagiye bavuga bati tubahaye ikaze kandi twishimiye umubyeyi Mavenge Sudi. Maze rero Mavenge, ngira ngo ibyibanze mu butumwa byinshi ni bishima, ariko by'umwihariko dukeneye kumenya Mavenge intango, kuko mu munyarwanda ravuze ngo intango iravuna. Ya ntango ivuna muri za mvune wagize utangira uyu muziki, kugira tubone kare hanyuze nziza zimeze nka simbi gakoni k'abakobwa zirimo ikinyarwanda kiza by'umwihariko, buri hari indirimbo ziba zisigasira ururimi kavukire, ururimi rw'ikinyarwanda, zikoresha ikinyarwanda kinoze, noneho zagira na yanjyana zirimo iryoshye cyane bikaba karusha. Byagenze bite, byatangiye gute, byaje gute? Nabayeho nitwa nge Ndumana. Ndimo natangira kumenya wari wagize mu myaka ingahe? Primeri, yego, mwaka wa kane. Ubwo umuntu batangiye gusa naho ari umuntu akaba yambaye umweru, yambaye umukara, yambaye umutuku, agatandukanye agatandukanye ndetse na byombi, yego, umwana w'umuhungu, umwana w'umukobwa, agatandukanye ikibi ni cyiza, ko gutukana ni bibi, ko wabakora ari byiza rwose. Usanze umukecuru afite agatwaro kakamutwaza, tubisobanukirwa ibyo ugeze muri katire primeri, yego, ubwo rero nanjye nanditse igisubizo kijyanye n'ikibazo mbajije. Natangira umuziki mfite iyo myaka, harimo natangiraga gukora ku gitari, birazamuka inganzo, umuntu w'umunyarwanda kandi wareba mu kinyarwanda, waganiriye n'abakuru yanganzo imfasha kugenda nyikoreje mu kinyarwanda cyiza cyimbitse, urwego ntahambashije guhanga izo ndirimbo zose wumva. Ariko igihe cyaje kugera abo guhuzagurika nk'umuntu w'umwana, yego, no kwiga music bingora bitabwayo, ugasanga ni ikibazo cyo kwibona natangiye nkubwira ko ari yanjye nikoreye. Abo cyaje kugera mva mu rugo wacu wari hakurya kuri Yezi, yego, za hano Kigali hari hari abavandimwe benshi banjye bakuru, hari umubyeyi mushiki wanjye mukuru n'ubaha cyane, yego, yitwa Mazufati, ndamusuhuje na Fawzia n'abana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumukara gakinyemo niho nashyikiraga njya gushaka abandi bacuranzi bankurike, bamakanyaga, abamararungu, impara bose ntibaranda bazi, nuko nta mwanya wabyo, ariko ugiye umbaje uti impara yabaye nkwite, Fawzia yabaye nkwite, Daktari Stade, abamararungu, noneho by'umwihariko abampaye umurongo nk'uko wari ubimbajije, yego, umuntu witwa Makanyaga Abdul, niwe muntu wanyigishije ndi urudogo ndi umwana, yarangiza primeri twarangiza guha munani icyo gishya, nahise nirukanira mama umurwa. Reka tumutashye hari hari igikombe. Mzee Tumusunzi cyane yakoze ibintu bikomeye rwose. Mzee Makanyaga. Noneho yari afite orkestre yitwa Inkumburwa, irimo abantu bakuru banduta. Orkestre yitwa Inkumburwa. Inkumburwa ya Makanyaga. Niyo orkestre yabayeho ifite ibyo zina kinyarwanda. Kubera ko ariyo yandize rekanyavugeho, noneho njya n'undi mwana baranyakira nk'umuntu w'umwana, bafite urugwiro nk'umuntu w'umwana utangiye kuzamuka mu muziki, umuziki w'agakuru ni iki, n'utuma nageragezaga kuririmba guhanga ni iki, naracurangaga bakumva afite umurongo. Umusaza ati ngwino njya kumusura, ngiye kumusura bakoreraga imyitozo mu bitaro rwa Mpara, njyayo ndi umwana saa kumi n'imwe avuye ku kazi, dukoraga ka Kigali muri kampani yo gutya ajyanye n'ibintu iby'amamodoka afite ayiburira ibintu bya mekanike, ahagarariye mekanike Mariya, akajya aza avuye mu kazi, kaza
sanga abantu batangiye kuri mitozo ariko cyo giye nandi naje kubaza ngise nzagira cyari barambira n'umuntuza manuke kumanuka mu nzira manuke agama hari akwangira nyuma manuka ari umuntu runono twatugeza hanze bakoraga imyitozo mwinjiraho mugeze inyuma ye ndamusubiza na salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh n'umusubiza wa salamu yego maze kumusubiza arengukira ndikiriza atamakurusha ni meza arakomeza nandi mukomezaho n'ubwo mbese nibwo ndabahutse kuko naza kubona twinjiranye aransobanura cyangwa agira ibyo ambaza n'isobanura ariko nibura kumusubiza byonyine nk'urufunguzo rwa mbere yego ndi arinjira mu rugo sanga imyitozo yabaye ngenga umahanze manicara hanze bizaba ku myitozo myitozo kandi ndacyafite ariko hari umwana wamanutse nyuma ati nimwe kumara hano ati wisha wingi hano ariko ninjye mfite ikintu cy'ubwoba n'amatsiko menshi ariko ariko nyemerere mbona noneho n'ibindi ntabonye mbona ibintu by'ibigoma mu nguni nyamara bivuza mu nguni bafite hari bafite ikintu bita saxophone yego saxophone niba isano ndayizi n'amatrompeti ibyo bintu bikoma kajya kabakoreshaga nkakora ku mpara mbona abantu bafite umusaruro no kuvuza amagitari bacumetse amasinga nk'aya mbona barepete nuko bakubita barepeta barwara niba mbona ngo umwana niba ntinda imyitozo yabo yakirira kugera noneho bagiye no gutaha rwose n'umwana turahuye aransuhuza maze kumusuhuza amanukaho tugeze araguma hanze ikintu kimugeze ati niwe umwana ugengwa n'iki nahise nisobanura njye mvuze nkunda gitari nkunda umuziki namwe ndabakunda none naje hano nka kabiri nsanga mudahari nuko ngerageza kubacunga kugira ngo tumanukane ndetse wowe wabibwa umushyitsi watangiye kunshungira yambwiye hanyuma ko urabona ko umanutse gute kuri we kapu umanuka kwa nyirarume kugeza kuri kapu sitidiyo wica agahanda karakumanuka kugeza kwa nyirarume kakugeza hasi ku muhanda wo hasi nubwo ko twatubonye kanya kaburimbo araseka abona ko bya bintu bidasanzwe maze igihe mugendaho ikaze ntiyatinda abwira abagenzi bati uwo mwana arisiti uko ni icyo ushoboye ntabwo ngenzi gucuranga gitari akompanyi na gitari basi kuntoza byari urugamba ngira ngo bro uba ufite disipuline ku mubiri usabwa kumvira kandi ukunda cyane n'umuswa ariko abambere imfura abambere abantu b'abagabo kandi bigaragara ko bahuriye kuko barangigisha babimenya nicyaje kugira ngo bahumurwa tukajya dukora indirimbo ku maradiyo kuri radiyo rwanda none gukora indirimbo twagendaga tuba ikivumbi cyangwa itorero orokesitiri yose umuntu akaba yarapesa akantu ke akagafata mu mutwe bateri yatangira atanze akantu bita metronome metronome ni hagati bakubitaga kameze nk'akaruriya mwana arimo kuvuza ariko ko ni hagati gusa kadatanga ijwi nkaririya gatanga metronome noneho tugatangira ntibatsikiraga hagati yabaga ko ngombwa mwese yabaga ko ngombwa yabaga biciye mwese tukamureba igitsure bikatubabaza umuntu aratwikiye kandi indirimbo twari tuyijyanye twatekereza ukuntu twarepetaga kuva ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere indirimbo nk'eshatu mpaka tukazinonosora ibaze n'indi ngombwa icyumweru eshatu maraze n'uwo musore umuntu agira ati agatsikiye muri sitidiyo ya radiyo rwanda kandi babaga bafite oreri y'abantu bazaza mu cyumweru yego baragiye kwa karandiko bakaba itariki runaka bakayisura nyawe bakabanza ushinzwe ibyo bintu akaza akabitubwira ikibazo ni nk'uwo muntu ku munota wa nyuma akoze ako kantu wenda ni njye ariko hashobora kuba n'undi muhanga kuko muzi cyane kuko ubyita ari abasetsi kuko batagira amaso ariko ubwo byabagaho bikarangira tukongera tukayisubiramo urugero bikaduha noneho gukora cyane muri purakitisi z'ubutaha ubwo rero hari indirimbo twagiye dukora mu mahugurwa iyo bita jorjete izindi ndazumva kuri radiyo undi mwana umbwa uri munsi y'ibihumbi nka cumi n'itatu cumi n'ine ndazumva ku ntoki turangagamo akantu keza kanyaruka n'uyu mwana umbwa birashimije ni indirimbo zikunze guca mu masaha y'amanywa nijoro ku isango ku rwanda gutyo umuntu akayumva ntugire iyo wibuka uraza kuyiducurangira niyo muntu ndagerageza kuyicuranga neza niyo muntu wampaye urugendo rwa muzika ariko noneho kubera ukuntu yagiye isambu arimo guhanga ariko ati wa mwana ufite ibintu byo gukubaganya cyane ushaka kumenya ibintu vuba si byiza genda buhuru uzabimenya kandi uzavamo umucuranzi wa mwana we ijambo ryaranyubatse uzabamo umucuranzi uzabamo umuririmbyi mwiza uzabamo umuhanzi mwiza yego ibintu bitatu yabimbwiye ngo nyamaze kuko biba nta na kimwe kizimye niyo mpamvu habayeho serwakira nyinshi burya serwakira yije ikomora ibiti y'amabuye ibiki byose biri mu muntu rero byose n'amahane n'ibindi bigi bica bigacaho byakwiyiruka ukongera ukagenda wenda ibijyana nk'isayo byose ibyo byose imana yarandinze mpagaze nk'amavenge mu banyarwanda w'umuhanzi
bakurikira bakurikiye bakunze kandi babikunze yego kugira ukore indirimbo yawe ya mbere ni iyi wakoze cyare ubwo cyaje kugira yavumburwa mvamo tumaze kuba bakuru na nkavamo hajya mu ndi yego kuvamo umuzi ntabitindeho yabuga abona asa naho ubucukije ngure zanze ndi kuzihangana zanze ndi umwana nze hangana nabandi ngugenza kuzikomeza ariko nuko kuzikomeza nuko nyina nkora practice nongera amagambo cyangwa nzi kuguru ku gihe kigiye gihita nuko ndi manaje kubanza ya ibanzira izindi mu ndirimbo yanjye ahita nkumfura mu ndirimbo zanjye ni ku muri myasi 97 97 icyo gihe wakoraga wenyine waravuye mu nkumburo cyane rwose haraciyeho n'igihe naramaze noko kwiteka kagari gandi yego kwitekaga kagari gandi ugerageza ushaka umufasha utakirara utakiri mu kirango yego n'ikinyarwanda reka tukivuge nibyo ni na byiza kuko hari ucyunguka hari umuntu ukurikiye kugira ngo yunguke ikinyarwanda dekarore uducurangira iyo ndirimbo ya mbere ubundi tuza kugaruka tunareba mu butumwa kugira ngo ibitekerezo by'abadukurikiye nabyo tubihe agaciro Why do you want to win? I'm losing one
tureke kugusanga tumuri ahuza munwa mumi tureke kugusanga tumuri Yageze nasasi kugo, mwungu ngara yungu tege
uko namwakiriye igizina nuko ndi muganga keretse kubifirima azaza mbirukiraho kuko ndiragiranye imana nayo yazamanaca Aha, oh, we must go.
sekere tiyicaranye ubu amagambo yawe amwambiye ubugambo ubu amagambo ngundi sekere tiyicaranye ubu amagambo yawe bakagira igihe cyo guhana bato bakamenya kuza mu bitaramo bagatarama n'umucyo n'ubuhanzi bwahanzwe n'iyaduha zari mama we mbe kibuguzo cyabuguzwe n'abaha mbe mama we mbe kibuguzo cyabuguzwe n'abaha mbe mama we Dore nk'abakobwa bo hambere bamenyaga imirimo yabo bakamenya kuba igisumba bakamenya kuba umuseke bagataka bagategura bagacanira inka zitashye ubwo bakabuganiza bagacunda ngiyo yari imirimo ya bayimahama we mbe kibuguzo cyabuguzwe n'abaha bayimahama we mbe kibuguzo cyabuguzwe n'abaha bayimahama we Kandi bagiraga amazina yabo aho witwaga Nyirangenga wacererezaga abagenzi aho witwaga Ruhondeka wamenyaga inyana mu ruhongoye aho witwaga Bwiza bw'Amashira butashiraga irora n'irondwa aho witwaga Ruhongoneka wamenyaga inyana mu ruhongoye aho witwaga Bwiza bw'Amashira butashiraga irora n'irondwa aho witwaga Iryanya Wera weza umutima w'umugabo aho witwaga Iryarutsiro wasirikaga umugabo imbeho y'igicuku n'amasenge nibarukaga gafite uwo bamwibarukanye cyageraga nibarukaga gafite uwo bamwibarukanye ibyarutsiro
muka gada fitu wangi barukani nirangira ga niwa kada fitu wangi barukani nirangira ga yeyinda yeyeyi Rwanda itahe kabunera nje yunda mama furayo gagasa nituba twakoze igitaramo imana nidufasha kino cyago tukakegeka ariko tubigizemo uruhare mu kwitwararika abagenzi dukumbuye kugira ngo twongere duhure urujya n'uruza tugakora ibitaramo nidufatikanya iki cyago
tukagendera kuri kondisiyo duhabwa n'ababishinzwe tukacyo tukagishyira ku ruhande.